Mu karere ka Kirehe hari hahuriye urubyiruko rwaho n'abayobozi batandukanye baba bo muri aka karere ndetse n'abo ku rwego rw'igihugu bari bakuriwe na Madamu Rosemary Mbabazi umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga mu itumanaho n'isakazabumenyi. Aba bayobozi n'urubyiruko hatibagiwe n'igice cy'abantu bakuze bari bahuriye muri gahunda yiswe ibiganiro n'urungano aho urubyiruko rukorana igihango n'igihugu cyabo cyangwa se iby'urubyiruko rwizeza abanyarwanda cyangwa igihugu cyabo ariko babanje kuganirizwa ku mateka. Umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'urubyiruko atangaza ko ibiganiro bivamo umusaruro mwiza kuko bifasha urubyiruko kubohoka ku bagendanaga ipfunwe kubera amateka mu Rwanda rwanyuzemo. Cyambere na mbere kiza nababwira tubona icyizere cy'igihugu cyacu, tubona ukuntu abana bari bafite ipfunwe bagenda bumva babohoka nko kugenda wububa noneho ugatangira guhagarara wemye. Nibyo tugiye tubona urubyiruko ruduha icyizere n'ishusho nziza yo kuvuga ngo nitwakomeza bino biganiro buri umwe azibonamo, buri umwe yumva uruhare rwe mu iterambere ry'igihugu. Tubona rero n'ikindi ibiganiro ko bikenewe kurushaho kuko ibiganiro babona gubona ari nk'ibiganiro byo kumashyiga bivuga amacakubiri, bivuga no mu mashuri ukumva mbese abana ntabwo bafite amakuru nyayo, ariko iyo bumvisha amakuru bakumva ukuri umuntu avugira mu ruhame bagatanga ibitekerezo byabo bakumva nabo uko abantu batega amatwi bakumva ibitekerezo byabo bitwereka ko urubyiruko rwishwe n'amakuru atariyo. Iki gikorwa cyo kuganira n'urubyiruko ku mateka yaranze u Rwanda, Minisiteri y'urubyiruko igifatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo umuryango Imbuto Foundation na Minisiteri zitandukanye ndetse na Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge n'iyo kurwanya Jenoside. Ibi biganiro kandi n'urubyiruko byari byanitabiriwe n'abahanzi batandukanye bo mu Rwanda bibumbiye mu itsinda riharanira amahoro. Hanyuma Beata Orifor Kirihe.